Karibu nanone kuri RTY platform wakoze kubana nanjye uyu munsi ndagusengeye kugira ngo uyu mwanya uze kubera w'ingirakamaro uze kunguka byinshi ugire amahishurirwa y'umwuka kandi iri jambo ugiye kumva rikubere ubuzima. Kristo yabwiye abantu ababwira ko amagambo ababwira ari umwuka ndetse ari ubuzima. Nawe ndagusengeye kugira ngo iri jambo rikubere ubugingo. Ubwo rero uyu munsi ikintu tugiye kuganiraho ni ijambo n'ubundi turakomeza ibyo twaganiriye ubushize. Ndashaka ko dukomeza gusobanukirwa imigisha ibonerwa muri Kristo Yesu. Iyo twizeye Kristo Yesu hari imigisha tubona, hari abo duhinduka bo. Ibyo nibyo nshaka ko dukomeza tubiganireho bitubere ubuzima, biduhindukira ubuzima. Kuko iyo umuntu yakiriye Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya. Ni ukuvuga ngo uba wakiriye iyindi identity, hari indi ndangamuntu uba wakiriye, uba winjiye mu bundi bwami. Pawulo we avuga ko ariyo yatuvanye mu bwami bw'umwijima itujyana mu bwami bw'umucyo w'isanzure bw'umwana wayo ikunda. So iyo tugeze muri ubwo bwami hari iyindi identity tuba dufite, hari iyindi identity tuba twambaye. Niyo nshaka ko dukomeza kuganira kugira ngo tumenye abo twagizweho muri Kristo Yesu. So ndashaka ko uyu munsi ijambo umwuka yashyize ku mutima kugira ngo tuganire ni ijambo rivuga ngo imigisha izanwa no kwizera. Iyo twizeye Kristo Yesu hari imigisha duhabwa. Iyo twizeye Kristo Yesu hari ibintu byinshi tugeraho access, hari yindi se tugeraho access kubwabo duhindutse. Ubushize twavuze yuko iyo twakiriye Kristo Yesu tuba tuvutse ubwa kabiri. Tuvutse ubwa kabiri tuvukiye mu rugo rw'Imana. Muri uko kuvuka ubwa kabiri hari uburenganzira bw'ibanze tuba dufite nk'abana b'Imana. So ibintu tugomba kubyandastandinga tukabimenya kugira ngo tubashe kuzimya imyambi y'umwanzi muriganya Satani. Ko Satani ni umuriganya, icyo akora ni ukutubeshya, arabeshya, you know. So iyo utisobanukiwe neza muri Kristo Yesu kenshi usanga ubayeho ubuzima Uwiteka ataguteganyirije, ariko tugiye kubaho ubuzima nk'ubw'abana b'Imana. Niyo mpamvu toujours hano kuri iyi platform tuzajya tubabwira identity cyangwa se abo twagizweho muri Kristo Yesu. Kuko ubutumwa bwiza niyo ntwaro, ubutumwa bwiza n'imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa. So turashaka kureba ese iyo twizeye Kristo Yesu hari imigisha duhabwa muri Kristo Yesu. Ariko mbere yuko batwara mu migisha ndashaka kugira ngo mbereke imigisha duhabwa muri Kristo Yesu tuyihabwa no kwizera. Kuko twizeye Kristo Yesu hari imigisha duhabwa. Mwibuke Abefeso 1:3. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yaduhereye imigisha yose y'umwuka hano mu ijuru muri Kristo Yesu. Twagera mu Baroma, twagera mu gice cya 2 ku murongo wa 8 akatubwira ko ari kubw'ubuntu, twakijijwe n'ubuntu sikubw'imirimo. So ndashaka kugira ngo nkwereke noneho ndagutwara mu isezerano rya kera turebe hari amasezerano Imana yagiye igirana n'abantu. Abantu twatangiranye barebye amavideo ya mbere nabasobanurira uburyo muri Bibiliya Imana ikorana n'abantu igendeye ku masezerano. Mu cyongereza babyita covenants. Hari isezerano Imana yagiranye na Abrahamu, hari isezerano Imana yagiranye n'abantu ku musozi Sinayi, umuhuza waryo ari Mose, isezerano ry'amategeko. Hari n'isezerano Imana yagiranye n'inzu ya Dawidi nubwo nabo bari munsi y'amategeko. Hari n'isezerano ari ryo duhagazemo uyu munsi Uwiteka yagiranye na Kristo kubw'itorero. So ni Imana ikorana n'abantu ibicishije mu masezerano. Mwibuke isezerano ryajyanye na Abrahamu biritubwira ko ibuzo uwo yirahira kuko nta rindi zina cyangwa se nta kindi kintu cyagiye kiruta irirahira y'ubwayo irahira mu izina. So hari amasezerano Imana yagiye igirana n'abantu. Hari isezerano ryajyanye na Nowa. So Imana ikorana n'abantu bigendeye mu masezerano. So ni byiza gusobanukirwa isezerano uhagazemo kuko iryo sezerano niryo ridetermina cyangwa se niryo rishyiraho standards Imana ikoraniramo nawe. So Imana ya Abrahamu hari isezerano yagiranye nawe ubwo yamutoranyaga ikamuvana mu gihugu kiwabo basengaga ibigirwamana, basenga imana nyinshi, ikamutoranya muri abo ikamuha amasezerano. Ndetse Abrahamu ngarizera
bimuhwanirizwa no gukiranuka. Iryo ni isezerano Uwiteka yari yaragiranye na Aburahamu, amusezeranya ko azaba sekuruza w'amahanga menshi, amusezeranya ko mu rubyaro rwe ariho isi yose izaherwamo umugisha. Noneho Abisirayeli mwibuke, ubwo bari muri Egiputa mu buretwa, Imana ituma Mose yaramubwiye ngo numvise gutaka kw'Abayisirayeli, nibuka isezerano nagiranye na Aburahamu, none manukiye kubatabara. So Uwiteka atabara Abisirayeli mu buretwa, hari isezerano yagenderagamo. Ni isezerano yaragiranye na sekuruza Aburahamu, ryari isezerano ry'ubuntu. Muri iryo sezerano nta kintu Aburahamu yagombaga gukora kugira ngo ahabwe ibyo byasezeranijwe. Ariko none Abisirayeli bava muri Egiputa bageze ku musozi Sinayi, bahawe irindi sezerano, ari ryo sezerano twita iry'amategeko. Muri iri sezerano ry'amategeko ryari ritandukanye cyane n'isezerano Imana yagiranye na Aburahamu. Aburahamu we yarizeye bimuhwanirizwa no gukiranuka. Aburahamu ahabwa imigisha myinshi cyane, cyangwa se amasezerano menshi cyane, atagendeye ku byo azakora, ahubwo agendeye kuko Imana yari yamutoranyije, agendeye kuko Imana ari nziza cyane. Ntabwo amasezerano ashingiye ko Aburahamu ari mwiza, ahubwo ashingiye ko Imana ari nziza. Ya Mana nziza isezerano y'Aburahamu kumugirira neza. Ntabwo amubwiye ngo Aburahamu we nukora gutyo ugakora gutya uzaba sekuruza w'amahanga yose, nukora gutyo ugakora gutya mu rubyaro rwawe, muri wowe nimwo amahanga yose azaherwa umugisha. Ahubwo Imana yamubwiye iti mu rubyaro rwawe isi yose niho izakirizwa. Nzaguha urubyaro rungana n'iki? Rungana n'umusenyi wo ku nyanja n'inyenyeri zo mu bicu. So nta condition n'imwe Imana yamushyiriyeho. Ariko noneho tugeze ku musozi Sinayi, hari isezerano bagiranye n'Imana y'Abisirayeli, ryari isezerano ry'amategeko. None iri isezerano ry'amategeko ryo rifite condition. Noneho ntabwo Imana ikiguhereza, ntabwo Imana iri guha abantu bitewe nuko yo ari nziza ingibahera ubuntu, no. Ahubwo noneho hari ibyo bagomba gukora kugira ngo bakire umugisha. Kugira ngo bahabwe umugisha hari amategeko bagomba kugira bagomba gukurikiza. Iryo ni isezerano ry'amategeko Imana yagiranye n'Abayisirayeli mu butayu ku musozi Sinayi, umuhuza waryo ni Mose. Reka nkwereke muri iryo sezerano uburyo imigisha yabonwaga. Reka tujye mu Gutegeka kwa kabiri, igice cya 28. Gutegeka kwa kabiri 28, dore ku murongo wa mbere, umva uko navuga Gutegeka kwa kabiri 28 umurongo wa mbere. Haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose mu isi. Katwongera dusubiremo. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Now, noneho guhabwa umugisha ntabwo bikiri unconditional, ahubwo hajemo condition. Hajemo condition yo kumvira amategeko y'Uwiteka yose. Hari abantu njya numva bavuga ngo ni amategeko 10 gusa. Ngo yanga amategeko y'imihango niyo yavuyeho, ngo urabona ngo ukurikije amategeko 10 gusa biba bihagije. Oya. Nuva muri iri isezerano ry'amategeko wagombaga kumvira amategeko y'Uwiteka yose. Urumva? Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. So bagomba kumvira amategeko yose kugira ngo iyi migisha ikugereho. Amategeko ya Mose ntabwo ari amategeko 10 gusa, ahubwo bari bafite amategeko menshi cyane 618. So uvanye yandi 10 hari andi 608, ayo ngayo nari muri yose, kuko yose n'amategeko y'Imana. Bari bafite amategeko menshi cyane, amategeko yo kwiyeza,
hari amategeko y'ibitambo, hari amategeko menshi cyane 618. Uwiteka aribabwira ngo nimuyakurikiza yose iyi migisha nzayibaha. So ntabwo bikiri Aburahamu aya mategeko atangwa harashize imyaka hafi 400 na Aburahamu abayeho. Ariko Aburahamu mu isezerano yarijyanye n'Uwiteka nta condition tubonamo, nta mategeko tubonamo, ahubwo Uwiteka amugiriye neza amuhimigisha. Abisirayeli bo binjiye mu isezerano ry'amategeko, aho ukora neza ugahabwa umugisha, wakora nabi ukavumwa. Reka twumve imigisha Uwiteka abasezeraniye. Umva uko nababwiye ngo kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe, n'imyaka yo ku butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. So urumva noneho ari kubabwira imigisha bazagira nibumvira amategeko y'Uwiteka yose. Urumva ni imigisha myinshi cyane. Ni imigisha haba mu butunzi, haba mu ibintu byose bazakora. Mu majya no mu maza uzagira umugisha niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe. Umva ukuntu hakomeza ngo Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira ndwi. Harimo na protection. Nuvuga nta mubisha uzaguhangara niwumvira aya mategeko yanjye yose. Niwumvira aya mategeko yanjye yose, iyi migisha yose izakuzaho. Mu majya no mu mazi uzagira imigisha. Yewe hazaba kororoka kw'inka zawe, hazaba uzahinga weze, byose imigisha myinshi cyane. Ngabanzi bazagutera baturutse mu nzira imwe, ariko noneho nibaguhunga bazaguhungira mu nzira, nubwo uzaburi igitangaza kuko wumviye amategeko y'Uwiteka Imana yawe. Iri ni ryo sezerano n'Abisirayeli bagiranye n'Imana i Sinayi mu butayu bwo bavaga hehe? Bavaga muri Egiputa. Ni ryo sezerano twita iry'amategeko. Urumva ku murongo wa 8 ukuntu havuga ngo Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye. Niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira ikuyoboye. Again, iyi migisha yose ari kuyibasezeranya, ariko akongeraho condition. Niwitondera amategeko Uwiteka Imana yawe yose yaguhaye. Iyo niyo yari condition. Bagombaga kwitondera amategeko y'Uwiteka yose kugira ngo babone iyi migisha. Iri ni ryo sezerano Uwiteka yaragiranye n'Abisirayeli. Mwibuke yarabakuye muri Egiputa mu nzu y'uburetwa kubw'isezerano yagiranye na Aburahamu. Yumvishe kuniha kwabo, yumva gutaka kwabo, yibuka isezerano yagiranye na Aburahamu. Aravuga ati reka manuke noneho bakure mu nzu y'uburetwa. Ariko bageze ku musozi Sinayi bahindura isezerano, bariguranisha isezerano ry'amategeko. Babwira Mose ati genda, icyo Uwiteka kubwira cyose turagikora. Mose abazana amategeko. Igitangaje nuko akiva ku musozi, itegeko rya mbere bari bagize bari kuryica. Abahereza andi mategeko menshi cyane, amategeko yo kwiyeza ibyaha nabibabwiye. So ari kubabwira ko aya mategeko yose nibayakurikiza iyi migisha bazayihabwa. Twese njyewe nawe turabizi ko uhereye kuri Mose ukamanuka ukagereza ku Mwisirayeli wa nyuma, ntabwo bigeze bakurikiza aya mategeko. Turaza kubibona. Turabizi uburyo bagiye batwaye mu buretwa, ibintu byinshi cyane. Ntabwo amategeko bigeze bayakurikiza. Ariko hashimwe Imana kuko dufite ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera bitubwira impamvu amategeko yatanzwe.
Ibyanditswe byayo tubwira ko amategeko yatanzwe kugira ngo akanwa kose kazibire imbere y'Uwiteka ndetse abari mu isi yose batsindirwe n'urubanza imbere yayo. In other words, amategeko ari kukwereka standard, ari kukwereka ikigero Imana ishaka. Niba ushaka guhabwa umugisha bishingiye ku byo ukora, dore ngibi noneho uzakore ibi byose by'amategeko, uzakore ibi byose n'ibyo Uwiteka gushakaho. Numara kubikora, nubyumvira ukabyitondera, uzahabwa umugisha. Ariko noneho ijambo ry'Imana ritubwira neza ko njyewe nawe mwene Adamu nta numwe muri twe ushobora kugira ute gukurikiza amategeko nga yachivinga gukiranuka kwayo. Reka nze nkwereke ukuntu Bibiliya itubwira. Nyarukira mu Baroma igice cya 4, cyangwa reka tubanze mu gice cya 3. Abaroma 3:19. Reka twumve ukuntu atubwira. Abaroma 3:19, umva ukuntu atubwira. Abaroma 3:19 ngo tuzi yuko iby'amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. You see, icyo nicyo amategeko amaze. Tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Urumva ngo kuko imbere yayo nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. So iri sezerano Uwiteka bahaye arabizi neza ko badashobora kugira ute, badashobora kuryuzuza. Iriya migisha basezeranije arabizi neza ko batazayibona kuko ntabwo iri sezerano barishoboye. You see? So ari bahereye iki? Kugira ngo akanwa kose kazibwe imbere y'Uwiteka ndetse n'abari ku isi yose batsindirwe n'urubanza imbere yayo. Why? Kuko imbere yayo nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. So Uwiteka ashaka ko mwene muntu aca bugufi imbere ye. Amuhaye itegeko kugira ngo akanwa kose kazibirwe imbere y'Uwiteka ndetse abari mu isi yose batsindirwe n'urubanza imbere yayo. Iyo abantu birata amategeko, ndakureba nkamenya yuko vraiment Bibiliya yawe ufite utayisoma. Aya mategeko ntabwo urayasoma. Ndetse uretse n'ibyo ntabwo uri umunyamasengesho, kuko usenze neza ugasaba Imana yagusobanurira ibintu ukabona yuko mu mategeko nta gakizo hateze, ukabona yuko mu mategeko nta mugisho hateze. Kuko reka nze nkwereka. Abaroma igice cya 4:15 wumve. Umva Abaroma 4:15 umva ukuntu havuga ngo reka dore ku 14. Abiringira amategeko iyo abari bo baragwa, kwizera kwa guhindutse ubusa, n'iryo sezerano naryo rikaba ripfuye. Ari kuvuga isezerano Uwiteka yajyanye nande na Abrahamu ko muri we ariho, mu rubyaro rwe ariho isi yose izahererwa umugisha. Ngo kuko icyo amategeko azana, ni ku 15 Abaroma 4, ngo kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari nta gicumuro kihaba. So icyo amategeko azana ni umujinya w'Uwiteka. Tubonye iki? Tubonye iriya mivumo yose, iriya migisha yose bazahabwa niba kurikiza amategeko. Ariko kandi nanone Bibiliya itweretse ko imbere y'Uwiteka nta muntu n'umwe uzatsindishwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. None Pawulo akomeje kutubwira ati icyo amategeko azana ni umujinya w'iki? Ni umujinya w'Imana. So nukuvuga iki? Wowe wishingikirije amategeko, usaba Imana gusobanurire neza, usaba Imana igwe kwisobanukirwa no gusobanukirwa ubwiza bwayo, urasanga ari amategeko adashobora kugutsindishiriza. Hashimwe Imana kuko tujya mu Galatiya 3 turaza kwasoma, turasanga amategeko yaratubereye umushorera utugeza kuri Kristo Yesu kugira ngo tugire gute? Dukizwe nawe, dukizwe no kwizera, kuko amategeko nta bushobozi afite bwo kudukiza. Amategeko nayera ariko ntabwo uri uwera. Amategeko nayera ndetse arakomeye ariko uri umunyantege nke. Niyo mpamvu aya mategeko atabasha kugukiza. So abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume, niko biri tubwira. Uzi impamvu automatically Bibiliya ikwita ikivume wowe wishingirije amategeko? Nuko utabasha kuyakurikiza. Kuko icyo amategeko yatangiwe anyway ntabwo ari kugira ngo agukize, ntabwo ari kugira ngo agukize, ntabwo ari kugira ngo kugira uwera, ahubwo yatangiwe kugira ngo utsindirwe n'urubanza imbere y'Uwiteka.
So iyo wishingikirije amategeko already uhagaze utsinzwe n'urubanza imbere y'Uwiteka. Abafarisayo bari abantu babaga barize amategeko kuva bakiri abana, ndetse ngo no ku bishura byabo habaga handitse amategeko ya Mose. Ariko Kristo arabitegereza abona amategeko bayaciye amazi, arangije abasobanurira neza, ababwira ko niwitegereza umugore wa mugenzi wawe ukamwifuza already uzaba warangije kumusambanya. So amategeko noneho arayazamuye yashyize kuri level Imana yabahereyeho. So amategeko ntabwo abasha kugukiza. Icyo amategeko azana niki? Ni umujinya w'Imana. Reka twisubire mu gutegeka kwa kabiri nanone igice cya 28 hahandi twari turi, dukomeze dusome noneho. Reka turebe noneho imivumo kuko Uwiteka babwiye imigisha bazahabwa nibakurikiza amategeko, ariko nanone yababwiye n'imivumo bazavumwa nibatagira ute nibatayakurikiza. Umva noneho ku murongo wa 15, ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngo utegeke uyu munsi, iyi muvumo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima, hazavumwa igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo, hazavumwa imbuto yo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe no kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe. Uzavumwa mu majya no mu maso. Uwiteka azakohereza umuvumo no guhagarikwa umutima no kubwirwa ibyago bizaza mu byo uzagerageza gukora byose, kugeza aho uzarimbukira ukamarwa vuba, aguhora ibyaha bikomeye uzabukoze byo kumwimura. Amagambo arakomeye cyane. Urumva imivumo? Dogo ruvuga ngo mu byo uzakora byose uzaba uri ikivume kuko utakurikije amategeko y'Imana. None se mwene data, biri tubwiye neza ko imbere y'Imana nta muntu uzatsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. None kandi tubonye ko mwiri isezerano ry'amategeko biri clear, itubwira yuko nitudakurikiza amategeko tuzavumwa mu majya no mu maso. So umuti uri hehe? Umuti dore mvuye aho. Ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibirwe imbere y'Uwiteka. Reka nze nkubwire, njyewe nawe twakiriye Kristo Yesu ntitugitwarwa n'amategeko. So ibyo amategeko avuga abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kagira ute kazibe imbere y'Uwiteka. Njyewe nawe twakiriye Kristo Yesu ntitugitwarwa n'amategeko, ahubwo dutwarwa n'Umwuka Wera. Hari imitegekere y'Umwuka Wera niyo turimo, ntabwo turi mu mitegekere y'amategeko. Kuko iri sezerano ryahawe Abayuda, Abayahudi, Abayisiraheli igihe bari mu musozi Sinayi. Iri sezerano njyewe nawe hashimye Kristo Yesu, iri sezerano nta ruhare nta relationship na nkeya ufitanye n'iri sezerano. Iri sezerano n'abarihawe aribo b'Isiraheli ryarabananiye. Umuhanuzi Yeremiya arabivuga, abasezerano isezerano Uwiteka azagirana nabo. Muri sezerano Uwiteka agombaga kwibuka ibyaha byabo generations and generations. Uwiteka asezerano ati nzajyana irindi sezerano rishya n'inzu ya Isiraheli. Turaza kubireba ridahwanye n'iryo nagiranye nabo mu butayu ubwo nabafataga ukuboko nkabakora muri Egiputa. Iri sezerano y'Abisiraheli nabo ntibabashije kuryubahiriza. So Imana yari ifite, hashimwe Imana kuko yari ifite mwibuka nkuko abwiye Abrahamu ikamubwira ko mu rubyaro rwe arimo amahanga azakirizwa. Yari ifite urubyaro rwa Abrahamu arirwo Kristo Yesu. Pawulo abisobanura mu Baroma igice cya 4 nanone. Yari afite urubyaro rwa Abrahamu arirwo Kristo Yesu, arirwo muri urwo rubyaro amahanga yose azahabwa iki? Umugisha. Duhabwa umugisha kubera iki? Kuki duhabwa umugisha muri Kristo Yesu? Kuki duhabwa umugisha muri Kristo? Kuki iyo wakiriye Kristo Yesu uhabwa umugisha? Kandi icyo wakagombye ari umuvumo. Kuki muri Kristo Yesu duhabwa umugisha? Reka nkwereke impamvu. Biri mu Bagalatiya igice cya 3. Abagalatiya 3. Abagalatiya 3 hanyarukire nkwereke impamvu uhabwa umugisha muri Kristo Yesu, kandi vrema ukawuhabwa. Aya mategeko amenshi muri yo warayishe, ariko wakwakira Kristo Yesu ukitwa umunyamugisha. Reka nkwereke
dusome Abagalatiya 3:13 wumve. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga babuheshejwe no kwizera Kristo, kwizera kubone uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. You see, Kristo yaducunguye umuvumo w'iki w'amategeko. Ya mivumo yose nakubwiye izanwa no kutubahiriza amategeko. Bibiri tubwiye ko Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko. Ngiki cyo Kristo yamanukiye ni ukugira ngo agukize umuvumo w'amategeko, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ubone kugera no ku banyamahanga. Tubiheshejwe n'iki? Tubiheshejwe nuko twakurikije amategeko? Oya, abo tubiheshejwe nuko twizeye Kristo Yesu. Amategeko niyo abivuga neza, akavuga ko umanitswe ku giti ahinduka ikivumwe. Umva ukuntu Mose byandika mu gutegeka kwa 2 igice cya 21 bereka umurongo wa 22 avuga ngo gutegeka kwa 2 igice cya 21 umurongo wa 22 ngo kandi umuntu nakora icyaha gikwiriye kumwicisha bakamwica kumumanika ku giti, intumbi ye ntizarare kuri icyo giti, ahubwo ntuzareke kumuhamba uwo munsi, kuko umanitswe ku giti ari ikivume. Kuko umanitse ku giti ari ikivume ku Mana, nuko umuhambire kugira ngo atanduza igihugu Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo. Ayo ni amategeko. Amategeko atubwira ko umanitse ku giti ari ikivume. Ese Kristo yapfuye ate? Kristo bamumanitse ku giti. Kristo yapfuye amanitswe ku giti ngo yicishije bugufi, afata ishusho y'umugaragu, ntiyatinya gupfa urupfu rubi ndetse rwo ku musaraba. Uzi impamvu byagenze gutyo? Ngiyi mu Bagalatiya 3 igice cya 3:13. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu. Kristo ntabwo yari ikivume. Abafilipi 2, Kristo yari Imana, aca bugufi, apfa urupfu rwo ku musaraba, ahinduka ikivume. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Tumaze kubisoma aho byanditswe, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga babuheshejwe na Yesu Kristo, kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Iyo twizeye Kristo duhabwa umwuka wera, duhabwa imigisha ya Aburahamu itugeraho. Reka nza nkubwire, ntabwo ari umugisha umwe. Aburahamu yahawe imigisha myinshi cyane, harimo uwa mbere nkunda kuvuga cyane n'uwo gukiranuka. Iyo twizeye Kristo Yesu biduhanizwa no gukiranuka, nk'uko Aburahamu yizeye bikamuhanizwa no gukiranuka. Ntabwo gukiranuka kwacu kuva mu mirimo myiza. Iyo utekereje ko gukiranuka kwawe kuva mu mirimo myiza, already usubiye mu isezerano ry'amategeko. Hari abantu njya nkunda kuganira nabo bakambwira ko bigisha ubutumwa bwiza bw'ubuntu, kuko akubwiye yuko iyo wakiriye Kristo Yesu donc nta handi hantu ushobora kubona agakiza uretse muri Kristo Yesu. Uko ni ukuri, ariko yarangiza akakongereraho iyo ugeze muri Kristo Yesu hari iyindi mirimo ugomba gukora kugira ngo wemerwe, hari iyindi mirimo ugomba gukora kugira ngo ikubesheho. Aho ngaho uvanze amasezerano, unsubije mu isezerano ry'amategeko. Kuko niba wumva yuko hari ibyo ugomba gukora kugira ngo uhabwe umugisha, kugira ngo wemerwe, already uri cooperatingira mu isezerano ry'amategeko. Mu isezerano ry'amategeko niho batubwira ko nugira gutya, nukora gutya, dore uzabona imigisha. Ariko mu isezerano rishya batubwira ko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Batubwira ko duhabwa imigisha ya Aburahamu kuko twizeye Kristo Yesu. Kubera iki? Kuko yahindutse ikivume ku bwacu. Yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo uzanwa n'amategeko. So iyo twakiriye Kristo Yesu twakiriye imigisha yose. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru muri Kristo Yesu. Icyo nicyo Kristo yerekaniwe, ni ukugira ngo aducungure, adukize umuvumo uzanwa n'amategeko. Hashimwe Imana yuko njyewe nawe ntabwo twari ishyanga, ariko uyu munsi turi ishyanga ryera ry'Uwiteka. Njyewe nawe twari abanyamahanga, ntabwo twari dusangiye isezerano n'Abisirayeli, ariko uyu munsi turi urubyaro rwa Aburahamu tubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu munsi mpagatse muri authority y'umwana w'Imana, ariko ibyo ntabwo byari gushoboka mu isezerano ry'amategeko. Ariko kuko nakiriye Kristo Yesu ndamahoro, kuko nzi yuko utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwanjye, utarigeze kuba ikivume. Imana nyamana rurema. Mwibuke jambo yari Imana, yahoranye n'Imana.
mu byaremwe byose nta cyaremwe kitaremwe nawe, ariko yicishije bugufi yambara ishusho y'umugaragu, apfa urupfu rubi rwo ku giti kugira ngo njyewe muri we mpabwe umugisha. Ndashima Imana cyane ko uwo mugisha ngufite. Ndashima Imana yuko yanyemeye, idashingiye ku byo nkora, ahubwo ishingiye ku cyo Kristo yakoze ku musaraba. Uwiteka ashimwe cyane, ashimwe cyane ko contrary ku by'idini ryigisha, we yanyemeye kandi yandebye arishima, aranyishimira kuko Kristo hari icyo yakoze akinkorera, ndacyakira kimbera ubuzima. None njye na Data turi umwe biciye mu mwana wayo Kristo Yesu. Ibi ngibi ntabwo amategeko yari kubibasha. Urusengero rw'i Galatiya, reka nkwereke. Urusengero rw'i Galatiya, Pawulo yabigishije ubutumwa bwiza. Akivayo haza abandi babigisha ibitandukanye n'ibyo yabigishije. Babategeka gukebwa, babategeka gusubira mu mategeko. Umva nkwereke uko yabandikiye mu gice cya 3. Twongera dusome igice cya 3. Dore ku murongo wa mbere yenda kugira ngo dufate context. Umva Abagalatiya 3 umurongo wa mbere. Ngo yemwe Bagalatiya b'abapfapfa, ninde wabaroze? Mweretswe Yesu Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu. Ariko babaza niba bariretswe Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yabo. Kubera iki? Impamvu ari kubabwira ibi bintu, ese mweretswe Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu, nuko hari impamvu. Paulo yari yarabigishije impamvu Kristo yabambwe ku musaraba. Kubera iki Kristo yabambwe ku musaraba? Twabibonye. Yabambwe ku musaraba kugira ngo aducungure umuvumo uzanwa n'amategeko. Kuko amategeko avuga ko havumwe ubambwe he ku musaraba, ubambwe ku giti. Ngibi byonyine nibyo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Nanjye reka nkubaze bene data, hari abanyohereza amavideo bambwira yuko ntigisha amategeko. Noneho ndi kwigisha amategeko, ariko ndayigisha bigendanye n'ubutumwa bwiza. Nanjye noneho reka mbabaze, ese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka wera? Ko muhagarara mugahanura mu izina rya Yesu Kristo kubw'umwuka wera. Uwo mwuka wera mwawuheshejwe nuko mwakoze imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa nuko mwumvise mukizera ubutumwa bwiza? Oya, tuvugisha ukuri. Nuko wumvise ukizera, urangije kwizera uhabwa identity nshyashya, wuzura umwuka wera. So ntabwo waheshejwe umwuka wera nuko wakoze imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo nuko wizeye Kristo Yesu. Nibyo Paulo ari kubaza Abagalatiya, ngo muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka none muberukije iby'umubiri. Ibyo amategeko Paulo abyita iby'umubiri. Urumva? Ngo ya mibabaro myinshi mwayibabarijwe ubusa, niba yari y'ubusa koko. Mbese ibaha umwuka igakora ibitangaza muri mwe, ibikoreshwa nuko mukora imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa nuko mwumvise mukizera? Igisubizo nawe uracyumva, nuko bumvise bakizera. Umva ukuntu ahita ababwira ku murongo wa 6, nk'uko Aburahamu yizeye Imana bikamuhanizwa no gukiranuka, mumenye yuko ari nako abiringira kwizera ari bo bana ba Aburahamu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nk'uko Aburahamu yiringiye Imana bikamuhanizwa no kwizera, mumenye yuko abiringira kwizera ari bo bana b'Imana, ari bo bana ba Aburahamu. Ngo kandi byanditswe byamenye bitaraba yuko Imana izatsindishiriza abanyamahanga kuko bizeye, bibwira Aburahamu ubutumwa bwiza bw'ibitaraba biti, muri wowe nimwe amahanga yose azaherwa umugisha. Nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha na Aburahamu wizeraga. Ngayo nguko duhabwa umugisha na Aburahamu wizeraga kuko twiringiye kwizera. So abantu benshi muri iki gihe mvanze nkwereke ikibazo umukumbi wa Kristo ufite ngiki, ntabwo twiringiye kwizera, ahubwo ibyiringiro byacu byose biri mu mbaraga zacu, biri mu kuko tugenda neza, kuko society tubona neza, kuko turi abatagatifu bigaragara inyuma. Ariko ijambo ry'Imana raduhamagara kwiringira kwizera umwana w'intama w'Imana ariwe Kristo Yesu. Otherwise niba utizeye ukiranuka, mukiranutse abishwaho no kwizera. Umva ku murongo wa 10 ndagukunda cyane. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni bivume, niba wizera imirimo itegetswe n'amategeko uri ikivume. Njyanganira na bene data nkaba polite simbabwire, twajya gusoma ahantu nkumva
akambwira ati ariko imirimo itegetswe n'amategeko, amategeko tugomba kuyakurikiza, yaduherewe kugira ngo tuyakurikize, kandi nutayakurikiza Norbert rwose uzarimbuka. Ariko mva nze nkubwire, wowe wiringira imirimo itegetswe n'amategeko, abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikurikire. Ese wowe uhora wigisha abantu ko bagomba gukurikiza imirimo itegetswe n'amategeko, ko amategeko ari azabakiza, ko ntarakubona ufata ibitambo ngo ujye, ko ntarakubona ushaka inuma z'intunguru ngo ujye gutamba, cyangwa ibimasa by'imishishe, cyangwa intama itagira inenge kugira ngo ujye gutamba. Umaze gutamba ibitambo bingaho aho uvukiye, kuko ijambo ry'Imana tubwiye ko havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko ngo abikore. Ese umaze gutamba ibitambo bingahe? Impamvu udatamba ibitambo nubwo ubihakana, nubwo ugira ute, nuko hari igitambo kimwe cyatanzwe cyitwa Kristo Yesu, kikuzuza ibisabwa, ibitambo byose bisabwa n'amategeko. So niba wizera ko Kristo yabaye igitambo kimwe gihagije cyasimbuye bya bindi byose twasabwaga n'amategeko, uko wizerera muri icyo gitambo, izera yuko n'iyindi mirimo yose amategeko asaba Kristo yayisohoje. Reka kwizera igice, izera Kristo Yesu byuzuye. Yosi ngayo nguko. Biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'Imana, kuko ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Nyamara amategeko ntaho agira ahuriye no kwizera, ariko rero yakomezwa azabeshwaho nayo. Amategeko ntahagira ahuriye he no kwizera, ariko yakomeza azabeshwaho nayo. Yakobo akatubwira ngo yavuze ngo ntukibe, niyo yavuze ngo ntukice. Ni muri Yakobo igice cya 2, reka mpanyarukire nkwereke. Yakobo 2 uhere nko ku murongo wa 10. Umva Yakobo 2 uhere ku murongo wa 10 kunatubwira ngo umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe aba yacumuye yose. Kuko wavuze ati ntugasambane, niwe yavuze ngo ntukice. Nuko rero nudasambana ariko ukica, ubucumuye amategeko yose. Muvuge kandi mukore nk'abajya gucirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo, kuko utagira imbabazi atazababarirwa mu rubanza, nyamara imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru. So nkuko Pawulo atubwiye ko udahirimbana mu gitabo cy'amategeko ngo abikora ibyanditswemo byose azavumwa, niko na Yakobo atubwiye, kuko yavuze ngo ntukice, niyo yavuze ntugasambane. So nutice ariko ugasambana uzaba uyishe yose. Ariko umva ukuntu arangije atubwira ngo muvuge kandi mukore nk'abazacirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo. Amategeko ya Mose ntabwo atera umudendezo. So tugomba kuvuga kandi tugakora nk'abazacirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo. Urumva? Kuko utagira imbabazi atazababarirwa mu rubanza, nyamara imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru. Hashimwe Imana yacu kuko ifite imbabazi ziruta urubanza zikanarwishima hejuru. So icyo nshaka kubwira ni iki? Sobanukirwa agakiza wahawe muri Kristo Yesu. Kristo Yesu yamanukiye kugira ngo adukize umuvumo uzanwa n'amategeko. Reka nze nkwereke, tangira ukora ibintu byose nk'umuntu wizera Kristo Yesu. Tangira uyoborwe no kwizera. Tangira ubeho ubuzima bwo kwizera, we kuvanga amasezerano. Reka kwishyura harya mu byita ngo no kwishyura icya 10. Oya, reka kwishyura ahubwo tanga, kuko mu isezerano rishya ntabwo twishyura, turatanga. Amategeko ryari itegeko ko utanga wishyura icya 10. Wagombaga kwishyura icya 10 kuko bisabwaga n'amategeko, kandi utabikora bikakuviramo umuvumo. Ariko mu isezerano rishya nta tegeko rigutegeka gutanga kwishyura icya 10, ahubwo kubw'umwuka wera shobora gutanga, kuko nzi yuko gutanga ari byiza. Ariko niba ubikora kugira ngo wemerwe n'Imana, aho ngaho bikuzanira umuvumo, kuko uri cooperatingira mu isezerano ry'amategeko. So nudahirimbana ibyanditswe muri icyo gitabo cyose ngo ubikore, bizarangira ugize ute? Ubonye umuvumo. Ahubwo iyoborwa n'umwuka. Hari imitegekere y'umwuka wera. Pawulo yatubwiraho mu Bakorinto ba 2 igice cya 3, akatubwira ko imitegekere, reka nze mpagusomere
Abakorinto ba gatatu ngira ngo ni igice cya gatatu, Abakorinto ba kabiri igice cya gatatu ntabwo ari Abakorinto ba gatatu. Uhereye ku murongo wa 7, Abakorinto ba kabiri 3:7 aravuga ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaharaturwa ku mabuye yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi ko ari uko umwanya muto gusa no gushira, nkanswe imitegekere y'umwuka. So imitegekere y'amategeko ayise ngo ni imitegekere y'urupfu, ariko atubwiye ko yahawe ubwiza. None ariko tubaza ngo nkanswe imitegekere y'umwuka. Imitegekere y'umwuka iza ryari? Ihari kuko twakiriye Kristo Yesu, tuzuzwa umwuka wera, turi munsi y'imitegekere y'umwuka. None tekereza, imitegekere y'amategeko azana urupfu, ayise imitegekere y'urupfu. Ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaharaturwa ku mabuye. Niki cyanditswe igaharaturwa ku mabuye? Ni amategeko 10. Yavuze ati niba iyo mitegekere y'urupfu yarahawe ubwiza, nkanswe imitegekere y'umwuka. So reka nze nkubwire, hari ubwiza bwinshi mu mitegekere y'umwuka buruta bwo mu mitegekere y'amategeko. Nkanswe cyane ko twasomye ko icyo amategeko azana ari umujinya w'Imana. So imitegekere y'umwuka yo rero ifite ubwiza burutaho, kuko atubwiye ko ubwiza bwa Mose bwasaga n'ubushira, ariko mu mitegekere y'umwuka haratubwiye ko tuva mu bwiza tujya mu bundi. Mvuko navuga ngo nkanswe imitegekere y'umwuka ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro. Niba imitegekere yateraga gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, nkanswe imitegekere itera gukiranuka. Si imitegekere y'amategeko itera gucirwaho iteka, ariko imitegekere y'umwuka itera gukiranuka. None ko tubaza ngo niba imitegekere yateraga gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, nkanswe imitegekere itera gukiranuka, ariyo mitegekere y'umwuka, ese yo ntizarushaho guhabwa ubwiza burushaho? Kuko ubwiza bwa yindi ya mbere butagisa nkaho ari ubwiza, kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bwiyaje hanyuma. Nukuri ndasenze kugira ngo Imana iguhishurire ubwiza bw'imitegekere y'umwuka, kuko ubwo bwiza n'ubuhishurirwa uzasanga ubwiza bw'amategeko butakiri ubwiza. Niko biri tubwiye, kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bwiyaje hanyuma. Nuko rero niba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarahindutse ubusa kubw'ubwiza bw'iya kabiri, noneho igumaho niyo izarushaho cyane kugira ubwiza. Haleluya. Ngo nuko rero ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane, ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he kugira ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza uko bwashiragaho, ariko imitima yabo yarahumye. Ndetse kugeza na bugingo n'ubu isezerano rya kera risomwa, cya gitwikirizo kiba kigitwikiriye imitima yabo, ntibamenye ko cyakuweho na Kristo. I'm telling you, reka twigire isezerano rishya duhagazemo. Ntitugitegekwa n'amategeko, turi munsi y'imitegekere y'umwuka wera, kandi iyi mitegekere itera gukiranuka. Kubera iki? Kuko Kristo yahindutse ikivume ku bwacu, adukuraho imivumo yose izanwa n'amategeko, amanikwa ku giti kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ntabwo tugitwarwa n'amategeko, ahubwo dutwarwa n'iki? N'umwuka wera. Uko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. So uwirata niyirate Kristo Yesu. Irate Kristo Yesu, wigira ijambo biguhindukira ubuzima. Nibiguhindukira ubuzima uzabona ibintu byinshi bigenda bihinduka mu buzima bwawe, kandi bitagutwaye imbaraga nyinshi cyane, ahubwo bigutwaye iki? Ahubwo bikozwe kubw'imbaraga z'umwuka wera, under the ministry, bikozwe na ministeri y'umwuka wera mu buzima bwawe. Ubutumwa bwiza ni imbaraga. Ubutumwa bwiza ni imbaraga, kandi ubuntu Imana ishimwe cyane ko ubuntu bwayo butuvana mu bwiza butujyana mu bundi. Ubwiza bwacu ntibushiraho nk'ubwa Mose, ahubwo ko dutumbiye Kristo. Ijambo ry'Imana tubwira ko yaduhamagariye kugira ngo duhindurwe duse n'iyaturemye. Icyo ni cyo ubutumwa bwiza bukora, ni cyo umwuka wera akora. Mpagaze neza, nzi neza ko nta teka nzacirwa, abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa. Ariko ibyo nibimpereza ntabwo bituma mbikigenge, kuko ntitukira abacu ngo twigenge. Uyu wanditse ibi
atubwiye ko tutagitwarwa n'amategeko, ni nawe wanditseho tutakiri abacu ngo twigenge. Ariko se ibyo bishatse kuvuga iki? Mfite umwuka wera, mfite ubuzima bw'Imana muri ngenda nk'ubufite. Oh haleluya. Kandi nimwe uzasanga naheranwe n'amaganya. Oya, niyo ashatse kumperana, reka nza nkubwire, niyo amaganya aje, niba ndi mu ntege nke, nzi bene data benshi nshobora guhamagara cyangwa se nshobora kuvugisha, tukajya mu byanditswe tugasengerana, ndabazi. Nzi bene data nshobora kuvugisha kugira ngo bambwire ijambo ry'ukuri, ijambo rinkomeza, ijambo rindema agatima, rinyereka Kristo, kuko tujuri iyo tweretswe Kristo ibibazo byacu biba diminished, bicika intege rwose. Ariko noneho hamagara pasiteri wawe umunyedini aguha amategeko nayagushyira imbere, ndakurahiye icyo amategeko azana n'umujinya w'Imana. Niba uri muri depression izakomeza yiyongere, kuko hagendewe ku mirimo itegetswe n'amategeko ntabwo ushobora gutsindishirizwa. So tangira rero ushaka inyigisho zikwereka Kristo, tangira ushaka inyigisho zikwereka Kristo cyane kurusha uko zikwereka amategeko cyangwa zigushakamo imbaraga, kuko imbaraga ufite, ibyiringiro ufite ni Kristo gusa. Niwizera ibintu biri byo uzabaho ubuzima buri bwo, niwizera ibintu bipfuye uzabaho ubuzima bupfuye kandi bugoye. Reka twiringire rero, twizere Kristo, twige Kristo, kandi tumenye yuko dutsindishirizwa nawe, tudatsindishirizwa n'imirimo itegetse n'amategeko. Uko ni ukuri kwa Bibiliya. Ndabararikira kuza gusoma Abagalatiya igice cya 3 ndetse n'Abaroma 3 na 4 kugira ngo iyi nyigisho ubashe kuyisesengura neza, ndetse unabisengeremo, usenge kugira ngo Imana ikwereke ishurirwa rigari, kuko ntabwo twabivuga mu minota mike tuba dufite. Ariko mwakoze cyane kubana nanjye. Imana ikomeze ibereke Kristo, ikomeze bahishurire umwuka w'ubwenge no guhishurirwa ube kuri mwe, ndetse Imana nibishima tuzabonana in person, dusenge, tugire communion, tugire ibihe byiza turi kumwe kugira ngo duhugurane. Imana yacu ishimwe cyane rero ko ibiduhaye uyu mwanya, kandi nizeye neza ko iri jambo riri bugufashe. Mwakoze cyane.